polisi y'u Rwanda yerekanye abasore batanu abakekwaho kwica Nsengayire Anicety wiciwe rero mu mudugudu wa Cyugamo n'akagari ka Gakoni mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro. Abo basore rero bakaba ari bamwe mu bavuye iwawa bakorera mu gace kitwa Kandahari Masaka hepfo gato y'Ikabuga. Ubu bwicanyi bwakozwe mu ijoro ryo ku itariki ya 2022 mu rugo rwa Habarurema Anicety, aho uyu Nsengayire yakoreraga akazi k'ubushoferi. Habarurema Anicety avuga ko rero abatamenye igihe ubu bwicanyi bwabereye. Zaje kubimenya nabimenye nka saa munani n'igice z'ijoro, umuntu akomeye ngo mu gipangu barabibye. None ubwo nanjye nasohotse niruka ngiye nyine ngiye ndebera kuko numvaga iki bavugira neza uruhande rw'igipangu cyanjye. Ndasohoka ngeze hanze nsanga inzira arangaye, ndakomera n'umudutabare ngende ngiye kumubwira nti twatewe mpita mbonagaramye hasi. None uwo mushoferi we yabaga mu yindi nzu iteganye n'iryo dirishya, dutekereza ko yaba yarabyutse. None abyutse bahita bamufata nyine baba baramwishura mugarika hasi. Twari tubanye neza cyane kuko twatumanye imyaka 20 ankorera. Twabwira kuri umwe muri abo basore uko hari batanu avuga ko nubwo asanzwe afatanya na bagenzi be kwiba ariko ngo batafatanije kwica. Bari bose nagiye mbavuga kubera nyine harimo abo twagiye kwibana ku muyumbu tukibayo firigo bakayizana, nagiye mbatanga mu ubwo buryo nabo barabazana. Ibyo kwica umuntu ubundi urebye icyaha ubundi cyo kwica umuntu kike niviye na nyine. Nyine kubera twibanaga ari nabyo twigeze kwibana iyo firigo, nibyo nyine byagiyeyo biramwica turi kunywa inzoga bita byiga. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko abasore nibaramuka bahamwe n'icyaha bazafungwa burundu. Abantu bamaze ukwezi bashakishwa bagiye kwiba bica umuntu nk'uko bamwe muri bo babyivugira. Amatakero ngo imvuga nuko iyo buriya ukiba cyangwa se ujya kwica umuntu ngira ngo wumva byoroshye, ni ibihano bibategereje. Ingingo y'170 igena ibyaha n'amategeko yo kubihana, ivuga ko umuntu wagiye kwiba byateje urupfu akoresheje intwaro ndetse babikoze ari agatsiko bashobora guhanishwa igifungo cya burundu.